turabiterera mu kanwa turamira turaceceka birongera biravugwa ariko kuri uyu munsi Israel mbonyi ubwo ibi bintu bikomeje kugenda bifata indi ntera biri kugenda bigaruka ku mukobwa ngo waba yararyamanye nawe noneho tugeze naho basohora amachat ya WhatsApp baje kugenda bagirana ibintu byakomeje gufata indi ntera mu biganiro byagiye bitambuka twagiye tugaruka kuri iyi nkuru ntago tugiye kuvuga ngo turabigarukaho cyane ariko nciyemo muri make ubundi umunyamakuru ukorera kuri Clara TV show niwe uheruka kuvuga kuri iyi nkuru ndetse ashyira hanze n'amajwi y'umukobwa ngo waba waratewe inda na Israel mbonyi abantu benshi bakomeje kugenda bavuga bati ibi bintu ntago bisanzwe ibi bintu ntago abantu babyiteguye ndetse abandi batangiye kuvuga ko ari uguharabika Israel mbonyi ariko ndagira ngo kuri uyu munsi dutangire dushinga agati kuri ibi bintu kuko bishobora kuba bifite aho bihuriye n'ibyo Karara yavuze ku munsi wejo nibwo nagiye kubona mbona amachati atangiye gucicikana mbona message zitangiye gucicikana bagira bati dore ya machati Israel mbonyi yaba yaragiranye na wa mukobwa agiye hanze nakomeje kugenda nerera agati muri ginyo ndavuga ni Israel mbonyi koko baramubeshera uyu ni umukozi w'Imana twese twemera ndetse ni umukozi w'Imana abantu benshi batapfa kwemera ko yakora iki kintu ariko ndagira ngo kuri iyi nshuro tubanze dutekereze kabiri kuko manza bishobora kuba bigiye noneho guhinduka bishobora kuba bigiye kuba byazana isura itari nziza ndagira ngo tubanze tugendane neza ahangaha Israel mbonyi ubundi ni umuhanzi wa gospel ukomeye cyane wa hano mu Rwanda ndetse no muri East Africa amaze kugenda acuduhigo twinshi amaze kugenda yandika amateka atandukanye agiye afata umuziki wa gospel ndetse agafata ndetse n'umuziki nyarwanda by'umwihariko akawushyira ku rundi rwego ariko kuri inshuro ndagira ngo tubanze twese tugire ibyo twumvikanaho Israel mbonyi ntago yari yaza kuri kamera ngo avuga ati uyu mukobwa kuko ni njyewe wamutenda cyangwa se ni njyewe twabyaranye ariko abantu benshi bakomeje kugenda bamushinza benshi bakomeje kugenda bashyira hanze bati uyu mukobwa niwe wabyaranye na Israel mbonyi ibintu byinshi bikomeje kugenda abyangiza izina rya Israel mbonyi bikomeje kugenda bimuhara bikabimushyira ndetse binamu umwangiriza izina muri rusange ibi bintu ntago ari by'u Rwanda ibi bintu ntago ari byiza ndagira ngo nawe niba uri umufana wa Israel mbonyi wandike hasi muri comment uti ibi bintu ntabwo bikwiye ibi bintu ntago ari byiza ntago wabifata ngo ubishyire ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ntago ari byiza ko wabyuka ukazinduka ugafata rekodi cyangwa se ugafata amajwi n'amashusho byo guharabika mugenzi wawe njyewe ntago ngiye kuvuga byinshi kuri iyi nkuru cyangwa se ngo ngarukeho ibintu byinshi narabivuze kuri iyi nkuru nabishyize hanze ariko narinje nje kugira ngo mbabwire ko izi chati muri kugenda mubona chati zose zamaze kujya hanze mwitondere ibi bintu banyarwanda kazi kuko ibi ni ibintu bishobora kuba byakangiza izina ry'umuntu kuvuga ngo izine chati izi uyu ni umukobwa inzego zirahari inzego zishinzwe iperereza zirahari kugira ngo zikure iperereza ryimbitse kuri iki kintu banyarwanda kazi reka tujye dushyigikirana ahantu hose
Je nyita Mr. Hit cyangwa se unyite Mr. Story Talker aka Champero aka The Game Changer. Reka duhure mu biganiro by'ubutaha, ariko niba wakunze ibiganiro tukugezaho rwose kuri subscribe ufungure inzogera ndetse ujyora ukurikirana ibiganiro byacu. Niba kandi wanakunze ibiganiro byacu duhera ikubyitekerezo haso ngaho muri comment rwose, natwe turazisoma ndetse biba byiza iyo dusangiye ibitekerezo bityo tukagira ibyo duhindura cyangwa se tukagira icyo twongeramo. Reka duhure mu biganiro by'ubutaha. See you again.